share, and spread the word. Subscribe today. TV. True in. Iterambere ry'u Rwanda rigaragarira buri wese. Yaba ku bikorwa remezo, umutekano ndetse n'ibindi byinshi. Iki gihugu kibarurirwa mu burasirazuba bwa Afurika kigaragara nk'umutima wa Afurika gifite byinshi bishishikaje. Ngo ayikaze ku mishinga umunani u Rwanda rufite yarutura izarugeza ku bindi byisumbuye. Visit Rwanda. Niba utarakora subscribe kuri channel de Temu TV, umwanya ni uwo kugira ngo ibiganiro bitandukanye byiza bijye bibasha kukugeraho mbere. Ngo ayikaze. U Rwanda rufite ibikorwa remezo bitandukanye nk'uko twabivuze hejuru. Si ibyo gusa, kuko ni kimwe mu bihugu byagiye bigaragara ko bifite iterambere, ariko kigaca n'uduhigo nko kugira isuku, umutekano ndetse n'ibindi. Reka turebe umwe mu mishinga ikomeye cyane u Rwanda rufite: Stade Amahoro. Stade Amahoro n'ubundi ni imwe muri stade zikomeye kandi u Rwanda rwari rusanzwe rufite, ariko ubu rwatangiye gahunda yo kuyagura. Iyi stade Amahoro izatwara agera kuri miliyoni 21 z'amadolari, ikazaba ifite ubwiza butuma iba imwe muri stade nziza muri South African. Izaba ifite ubushobozi bwo kuba yakwakira abantu guhera ku 25 kugeza ku 45. Yatangiye kubakwa mu mwaka wa 2021, bikaba biteganijwe ko izasozwa mu mwaka wa 2024. Aho iri kubaka na sosiyete y'Abanyaturikiya yitwa Suma, isanzwe izobereye mu kubaka ibikorwa remezo bitandukanye ndetse n'amasitade. Umwanya ukurikiraho turasanga urugomero rwa Nyabarongo ya kabiri. Uru rugomero rwa Nyabarongo ya kabiri ruzafata cyangwa se ruzatwara agera kuri miliyoni 214 z'amadolari. Uru rugomero akaba ari rumwe mu ngomero nini cyane, kuko ruzatanga megawati zigera kuri 46 n'ibice bitanu z'umuriro w'amashanyarazi. Ruri kubakwa na sosiyete y'Abashinwa yitwa Sinohydro, yatangiye kurwubaka mu kwezi kwa kane mwaka wa 2021, rukaba biteganyijwe ko ruzarangira kubakwa mu mwaka wa 2025 mu kwezi kwa 12. Rukaba rufite cyangwa rwubatse ahagana n'ubuso bwa hegitari 2020, kandi rufite ubutumburuke bw'ivuduka ry'amazi rungana na kibike zigera kuri metrokibe 846. Uyu mushinga wa Nyabarongo ya kabiri rero nurangiza kubakwa, birateganya yuko ikibazo u Rwanda rufite cyangwa se ikibazo rusange gihari cy'umuriro w'amashanyarazi kizaba gikemutse mu buryo bumwe cyangwa ubundi, dore ko rufite n'intego yuko mu mwaka wa 2024 Abanyarwanda hafi ya bose bagomba kuzaba bafite umuriro w'amashanyarazi, yaba ukomoka ku miyoboro rusange nk'iyi ngiyi y'umuriro w'amashanyarazi ndetse n'iyaba ikomoka ku mirasire y'izuba cyangwa se umuriro w'amashanyarazi ukomoka koresha amapano soleil. Kwa kabiri ije ku mushinga wa karindwi twari tubonye mu mishinga umunani rutura u Rwanda rufite, ikaba izatanga megawati zigera kuri 46.5. Umushinga wa gatandatu n'ubundi usa n'uwo hejuru n'urugomero rwa Rusumo ndetse n'isumo rya Rusumo. Uyu uzatwara agera kuri miliyoni 340 z'amadolari, ukaba uzatanga wo noneho megawati 80. Izi megawati 80 ariko ruzisangiye n'ibihugu bituranye, u Burundi ndetse na Tanzania. Uyu mushinga rero nanone si ibi gusa, kuko uzanafasha mu buryo bwo kuhira cyangwa se irrigation mu gace kegereye hariya n'ubundi gakunze kwibasirwa n'izuba ryinshi. Ubu buryo rero nanone bwo kuhira buzakoreshwa kuri urugomero rwa Rusumo cyangwa se kuri iri sumo rya Rusumo. Undi mushinga rero u Rwanda rufite ni umushinga wo gutunganya gazi iboneka muri Irak Kivu. Uyu mushinga uzatwara u Rwanda miliyoni zigera kuri 400 nk'uko bivugwa, ukazaba ari uburyo bwiza nanone bwo gukonsoma cyangwa se bwo gukura gaze iboneka mu kiyaga cya Kivu, ikifashishwa mu buzima rusange nko guteka cyangwa kugira ibyo abantu bifashisha gaze kugira ngo ikoreshwe nko gucanwa. Usanga mu bihugu bitandukanye gaze ishobora kuba iri mu biyaga runaka, noneho itanacukurwa ikazatera ingaruka z'uko
yasaduka cyangwa ikiterera hejuru cyangwa se igaturika ikaba yakwangiza abahari aho ngaho cyangwa ikangiza ibindi bintu bitandukanye. Ubu buryo rero ni uburyo bwo gufatirana ariko ryawe rimwe ry'ishinyone ebyiri ku buryo bwo gufatirana amahirwe yuko abanyarwanda babona gaze ariko nanone ni n'uburyo bwo kuraho imbogamizi cyangwa se ingaruka zazaba nyuma yuko iyo gaze ishobora kumara imigihe kirunaka imikazaturika ikaba yakwangiza ibintu bitandukanye. Uyu mushinga rero wo gucukura gaze metani iri mu kiyaga cya Kivu nawo akaba ari umushinga ukomeye cyane nk'uko bigaragaraho mu mishinga migari leta y'u Rwanda ifite ndetse by'umwihariko n'ikigo cyitwa RDB. Umushinga ukurikiyeho ni ikibuga mpuzamahanga cya Bugesera. Ikibuga mpuzamahanga cya Bugesera ni umwe mu mishinga ikomeye cyane u Rwanda rufite watangiye agana mu mwaka wa 2017 mu kwezi kwa munane uza kurogowana COVID ariko nyuma yaho uza kongerwamo imigabane n'ibigo bitandukanye byo muri Qatar nuko uwo mushinga uraguka. Abantu bazakirwa ku iki kibuga kizaba kirangiye bashobora kuzava kuri miliyoni 7 zose kugeza kuri miliyoni 14 buri kwezi bazajya bakirwa cyangwa se bazajya banyura kuri iki kibuga. Kizaba ari kimwe mu bibuga byiza muri South African ndetse n'ikibuga cyiza cy'umwihariko ndetse n'ikibuga mpuzamahanga mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Twa dusanzwe dufite ikibuga mpuzamahanga cya Kanombe ariko iki ngiki ni amahirwe yihuriranye kuko azaba ari umushinga mwiza kandi nanone akazaba ari ikibuga kibereye ijisho. Bivugwa yuko iki kibuga kizaba byujuje ibisabwa byose mu bibuga ku buryo kizaba ari kimwe mu bibuga byiza muri South African nk'uko na vuze hejuru. Iki kibuga rero kizatwara agera kuri miliyari imwe n'ibice bitatu by'amadolari n'amafaranga atari make ariko kizaba ari kimwe mu bibuga byiza. Uyu mwaka bidahindutse uyu 2023-2024 uko biri kose urwego kigezeho gishobora kibuga cyatahwa ngibyo uyu mushinga rero nanone nuwo kubaka ikibuga mpuzamahanga cya Bugesera kimwe mu bibuga byiza amafoto runaka agaragaza kizaba ari ikibuga cyiza cyane kandi nk'uko n'ubundi bitangiye kugaragarira ijisho. Undi mushinga ukomeye cyane u Rwanda rufite mu mishinga ikomeye twavugaga ni iyubakwa ry'umuhanda wa gari ya moshe wa Isaka. Uyu muhanda wa gari ya moshe wa Isaka uzava muri Tanzania Isaka ukagera Kigali. Uyu ni umushinga ukomeye cyane u Rwanda rufite w'umuhanda wa gari ya moshe uzaturuka Isaka uza Kigali. Ni umushinga ukomeye kandi watwaye agera kuri miliyari 3 n'ibice bitandatu by'amadolari. Ni umushinga kandi ukomeye w'ibirometero bigera kuri 532 w'umuhanda wa gari ya moshi uzaturuka muri Tanzania Isaka ukanyura Kigali ndetse nanone ukazagera no mu gihugu cy'u Burundi mu gace ka Musongati. Uyu muhanda soza waturutse Isaka gusa kuko n'ubundi uhereye ku nyanja y'Ubuhinde cyangwa se ku cyambu cya Dar es Salaam. Bivuga yuko uyu mushinga nurangira uzoroshya ubwikorezi by'umwihariko mu gihugu cy'u Rwanda. Bivugwa ko kontineri itwaye ibiro 2504 yatwaraga amafaranga agera kuri 4,490,000. Urumva n'amafaranga ni ashyikira hafi miliyoni 5. Uyu muhanda numara kubakwa bivuga ko uzagabanya hafi 40% by'ibyinjira n'ibisohoka biturutse kuri ubwo buryo bw'ubwikorezi bwo ku butaka. Uyu muhanda uzakemura ibibazo bitandukanye byinshi by'ubwikorezi ndetse n'ibiciro bishobora kugabanuka bitewe n'uko iyi gari ya moshe izajya itwara ibintu byinshi mu buryo buhoraho kandi bwa vuba bikabasha kuba byagera hano mu gihugu cy'u Rwanda. Uwo mushinga nawo ni umwe ukomeye w'iyi gari ya moshe. Uyu mushinga rero ni ubukomatanye n'ubundi ariko rwa Leta y'u Rwanda ndetse na Leta ya Tanzania, aho Leta ya Tanzania izishyura agera kuri miliyari 2.3 mu gihe u Rwanda ruzishyura agera kuri miliyari 1.3 by'amadolari. Umushinga uza ku mwanya wa mbere rero uzatwara u Rwanda agera kuri miliyari 5. Niba utarakora subscribe kuri The Time TV umwanya ni uyu kugira ngo amakuru atandukanye ajye abasha kukugeraho. Uyu mwanya noneho tugiye kureba ku mwanya wa mbere imishinga ikomeye cyane u Rwanda rufite kandi rwatangiye gukora ni imishinga ya hafi
imishinga myinshi irahari nka EDPRS cyangwa ingandura bukungu y'ibihe birebire irahari EDPRS 2030 cyangwa se EDPRS 2050 urwanda rwakwiye kuba rumeze ariko iyi ni imishinga yavuba ndetse yatangiye gukorwaho nkuko nakomeje kubikubwira urwanda rufite wakwishimira kare imishinga ikomeye cyane zagira icyo ihindura ku bukungu bw'u Rwanda. Uyu mushinga rero witwa Kigali Green Paris cyangwa se Kigali yubatse mu buryo butangiza ibidukikije. Uyu mushinga rero uzatwara agera kuri miliyari. Urwanda rwafashe igitari zigera kuri 620 mu karere ka Gasabo ruhubaka cyangwa se rutangiza uyu mushinga wo kubaka ubu buryo bwo kubaka amazu ndetse n'ibindi bikorwa bitangiza ikirere aribyo EDPRS izagenderwaho mu mijyi myiza izaza mu gihe kizaza. Iyi mijyi cyangwa se aka gace n'ubundi rwafashe ni agace karimo ibikorwa remezo byiza bitandukanye ikoranabuhanga ariko byose bitangiza ibidukikije. Biravugwa ko nanone ibintu bizakomeza se bikaba umurongo mugari u Rwanda rufite wo kugira imijyi myiza ariko itangije ibidukikije. Bivugwa yuko mu mpera z'uyu mushinga wa mbere bizatanga akazi kagera ku 16,000 ku bantu bazajya bahora bakora mu bice nk'ibyo ngibyo. U Rwanda rero rukomeje kuba ku isonga mu iterambere n'ubundi. Niba utarakora subscribe kuri DTM TV nawe gucikwa, ndagusaba kugira ngo ukore subscribe kugira ngo ibintu bitandukanye tujye tubasha kugenda tubisangira. Ikibazo cyangwa se icyo wumva twaganiraho mu biganiro byacu by'ubutaha wacyandika muri comment kugira ngo byose bibereho kugira ngo bibashimishe. Ndagushimiye Dishimwe Josue Maripasi. Share and spread the word. Subscribe today.